Nyagasani Yesu nabane na hamwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Yohani. Muri icyo gihe Yesu yigira ku musozi w'imizeti, bugicya agaruka mu ngoro. Rubanda rwose baza bamugana, maze aricara arabigisha. Nibwo abigishamategeko n'abafarizayi bamuzaniye umugore wari wafashwe asambana bamuhagarika hagati. Babwira Yesu bati, mwigisha, uyu mugore bamufasha asambana. Mu mategeko ya Musa, Musa yadutegetse kwicisha amabuye abagore nk'aba. Wowe se ubivugaho iki? Ibyo babivugiraga kumwinja bagira ngo babone ibyo bamurega. Ariko Yesu ariyunamira atangira kwandikisha urutoki ku butaka. Bakomeje kumubaza, arunamuka arababwira ati, muri mwe udafite icyaha ngaho namubanzibuye. Yongera kunama akomeza kwandika ku butaka. Bumvise avuze atyo batangira kugenda umwe umwe bahereye ku basaza. Nuko Yesu asigaraho wenyine na wa mugore agihagazaho hagati. Yesu yunamutse aramubaza ati, mugore, babandi bari he? Nta n'umwe wagucira urubanza? Umugore arasubiza ati, nta n'umwe mwigisha. Yesu aramubwira ati, nanjye rero singuciriye urubanza, genda ariko uherukira gucumura ukundi. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Gusenya urukuta rw'uburyarya biroroshye. Utarakora icyaha ngaho namubanzibuye. Urukuta aba bantu bari bamaze gushyira cyangwa se kubaka, bubakiye cyangwa se bafungiranyemo uyu mugore wari wafashwe asambana, Nyagasani Yesu arusenya ku buryo bumworoheye, abibukije icyaha cyabo, abibukije uko bateye kuko abazi bose. Gereza bari bamufungiranyemo ntabwo bari bamufungiyemo wenyine, ikihamukura nuko bamufunze hamwe na Yesu Kristo. Nuko urwo ruziga barukoze bakikije uwo mugore wari wafashwe asambana, ariko urwo ruziga bakabashyizemo na Yesu Kristo. Yesu rero asenya ku buryo bumworoheye urwo rukuta, urukuta rw'uburyarya. Gusenya urukuta rw'uburyarya biroroha iyo uzi abari kubaka urwo rukuta abari bo. Nk'uko rero Uhoraho yakijije Suzana, Suzana we bari bahimbahimbiye icyaha cy'ubusambanyi kandi bigizwe n'abantu bakuru, ngo igihe bavuze mu rukiko imbaga yateranye, abantu bose bemera ibyo abo basaza bavuze kuko bari bakuru nyine. Kasuzana wari ukiri muto nkeka ko abareba akayoborwa ibyo ari byo. Bari kuvuga ngo twabiboneye rwose,
twabiboneye neza. Ibyo na Yesu Kristo bimubaho kuko iyo ntungane y'Imana bazayicira urubanza ari abantu bakuru, ndetse twahoze tubizirikana abantu bakuru bari gukora nk'abana bavuga ngo fora ugukubise bakuru. Ariko birangira Daniyeli avuze ati mwasaziye mu kibi mwandyarya mu mwabakozi bibi. Ubwo rero mugiye kwicisha uyu muziranenge Suzana, uyu mwana utazi ikibi kubera abantu bagiye bagira ubwoba kubera ibyanyu bakemera gusambana namwe, none uyu mukobwa wa Isiraheli udafite igicumuro uhoraho agiye kumurenganura. Danieli we yamenye ko ubwo bukuru bwabo bantu nta buhari, busaza bwabo ahubwo rwo gusazira mu kibi gusa. Kristo ubwe rero akiza uyu mugore we wari ubafashwa sambana, yari yafashwe mpiri. Uburyo rero amukiza buratangaje kuko abantu bamuzanye abazi bose twibuke ko ivanjili yo itubwira idutekerereza ko Yesu yaravuye mu murima w'imizeti hahandi n'uwundi azasubira gusenga akabira ibyuya by'amaraso ahetse cyangwa se imisaraba yacu yamunanije cyane ari kubira icyuya kubera umunaniro twamugeretseho. Avuye kudusabira araza agasanga cyangwa se wageze bakaza kubaka urwo rukuta na ubwe abona neza maze akarusenya kandi arusenyesha guca bugufi arusenyesha gutuza. Yesu aratuza y'ibintu byadogereye. Yesu amenya gutuza. Ni byiza ko imbaga y'Imana yigira kuri nyagasani guca bugufi no gutuza. Yesu nubundi yarari imbere y'abamurwanya ariko bashaka kwagira ijambo avuga maze bakaboneraho. Yesu yarabimenye rero iryo jambo ararireka acuri ku mutwe maze yandikira hasi. Icyakora mu gukomeza ati maze rero amategeko ya Musa ndayumvise ndayazi ndetse ngaho nimukore ibyo Musa yategetse ariko habanze umuntu udafite igicumuro ngo bagenda bahereye kubacumuye cyane kubameze nk'abasaza b'igihe cya Suzanne bari umurundo ahubwo w'ibyaha bikoreye babona ko bafite ibyaha karundura. Yesu rero gusenya urwo rukuta biramworoheye, urukuta rw'uburyarya. Gusenya urukuta rw'uburyarya biroroshye iyo uca bugufi kandi ugatuza. Uyu mugore wari wafashwe asambana ntari wenyine, yigereza ntayirimo wenyine cyangwa se urwo rukuta bamufungiranyemo ntarurimo wenyine, ari kumwe na Yesu. Turaje twibuka kugendana na nyagasani mu byago kugira ngo tudafungiranywa twenyine ahubwo tube turi kumwe na nyagasani Yesu Kristo. Funganywa na Kristo azagutoza gutuza, azagutoza guca bugufi kandi ntakabuza birangiza birangira utsinze. Insinzi umutsindo uri mu bagenza nka Yesu Kristo. Na Suzana birangira tsinze, birangira arenganuwe n'Uhoraho. Bavandimwe turi kwegera ibirori rya Pasika.
turi kwegera umunsi mukuru wa Pasika, turi kwegera wa gatanu mutagatifu, ariko bikomeza tukagera no ku cyumweru cya Pasika. Turi kwegera kuzirikana uwabare wa Nyagasani Yesu Kristu ku buryo bw'umwihariko ku wa gatanu mutagatifu. Kiliziya mu buhanga bwayo iri kudutegura neza. Turi kugera dusa n'abazamuka esikariye rwose, n'abazamuka ingazi bajya ahantu hanejeje, ahantu bazirikana ubuntu bw'Imana. Ngaba rero abantu bahungira kuri Nyagasani Yesu Kristu bakeka ko bagiye kumwumvisha, ariko Imana niyo buhanga. Abantu bahungiraga mu mategeko bakumva ari buze kubahumuriza, bati itegeko rya Musa ritubwira ko, itegeko ry'ibishingo rivuga ko muri karitsiye, itegeko ry'umusoro rivuga ko, itegeko ry'irondo rivuga ko, itegeko rya liturujiya rivuga ko umuntu agenza atya agenza atya agenza atya. Twitonde cyane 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 turi guhungira mu mategeko. Amategeko avuga ko, amategeko noneho yabuze urukundo, amategeko yabuze impuhwe. Nyagasani yongeye kutwereka ko dushobora gukeka ko twahungira mu mategeko maze bigahunguriza imitima yacu, siko bimeze. Imana itwereka kwituzi neza, kwizi imitima nama yacu, kwizi icyo dusaziyeho, kwizi icyo twakuriyeho, kwizi icyo tubyirukanye. Bakeka ko bakora neza barimbura, kandi Imana yo ntirimburira, irubaka. Niyirimbuye ibirimbura icyaha, ntabwo isenya muntu, ntabwo yica. Imana irakiza, Imana itanga ubuzima, Imana ibeshaho. Kristu we ashaka kurera, ashaka guteza imbere, ashaka gukura umuntu aho yarari mu mwijima akamugeza mu rumuri, maze akamwereka urukundo rw'Imana uko ruteye. N'urukundo rubabarira, n'urukundo rubabarana natwe igihe turi mu ntege nke, n'urukundo rudusunikira muri penitensiya, n'urukundo ruvuga ngo waruziko icyo kisibo kigiye kukurangirana utaganye impuhwe z'Imana. N'urukundo rukiza. Kristu ahagurutse abaguye, Kristu araduhagurutse iyo twaguye. Twebwe tugusha n'abahagaze, ndetse niyo tubonye abaguye tubahezayo, tubakandagira hejuru ku gatwe tuti awa umva, reka nkumvishe. Gusenya urukuta rw'uburyarya biroroshye, ngo utarakora icyaha nta mubanzi buye, udafite icyaha nta banzi. Bavandimwe, waciriwe urubanza na bose ni Yesu Kristu, maze yigerekaho imitwaro yacu. Ucirwa urubanza ntiyakira impuhwe, kandi uwakoze icyaha naga n'impuhwe z'Imana, amenye ko ziri kumureshya. Kiliziya idusunikira muri iyo penitensiya muri igihe cy'igisibo, kugira ngo tugane impuhwe z'Imana. Rwa rukundo rukiza, rwa rukundo rubabarira, rwa rukundo rubabarana natwe, rwa rukundo ruhagurutsa abaguye. Icyo Nyagasani agamije ni uko duca ukubiri n'icyaha, ngo genda rero uherukire aho gucumura ukundi. Ntabwo ari uko tuguma muri cya cyaha, ntabwo ari uko twumva ngo mwigumire aho ngaho. Oya, agamije ko duca ukubiri n'icyaha. Mu gisibo rero tujya imbere y'Imana ibabarira, tukarangamira Yesu Kristu tumuhanze amaso, kuko arababara kugira ngo tubabarirwe. Yigerekaho ibyaha byacu kugira ngo tumererwe neza. Impuhwe z'Imana ntabwo zigereranywa, ngo ubwo tubangamiwe n'icyaha yohereje umwana wayo Yesu Kristu. Ya gereza rero
bari bamufungiranyemo hamwe na Yesu Kristu, kuko nyagasani asatura urwo rukuta kandi abigirishije impuhwe n'urukundo by'Imana, maze akamubonera inzira akagenda yemye, akagenda ari uwazutse, akagenda ari uwahawe ubuzima. Nyagasani arashaka gusatura urwo rukuta icyaha cyagufungiranyemo. Nyagasani arashaka gusatura urukuta abantu bagushyizemo. Niyo yaba ari Kiliziya ubwayo, gufungirwa amasakaramentu n'ibindi, arakubwira ati uracyari umwana wanjye nkunda. Nyagasani Yesu nawe ni namwe.